byarangiye rero sogokuru nkuze mwiyegereza kugira ngo menye amateka nza kumubaza muri abo bagore 30 nawe uri umwana w'umuntu wagira amatsiko mubaza ukuntu yateraga inda ukuntu yabyaraga arambwira ngo yasindaga karambarara ku musozi mudamu wafataga inorye ry'agahera niwe mugore yarazaga uwo munsi yateraga inda bugacya akayitera handi yashoboraga kwita izina agasanga abana baritiranwa ibyo ni ibintu nasanze mu muryango wanjye abasore bazaga kundambagiza kubera wa mwuka banongereye kimwe ngo bari banyatureho kutazabyara kuko njyewe nari nabyawe n'umubyeyi utara n'umukobwa utarabyaye narambagijwe n'abagabo benshi iyo mbaze ndenza 40 hari niho nigeze nirukanira muri saro ku baturanyi banjye barabyumva cyane wari umuhungu wa mudasubira mu cya kabiri papa yaranywanye nawe kuko mudasubira yari umupfumu Diamond ngo yitwaga Nyiramatama birangira Nyiramatama uwo ngo wanyicajemo ikintu cyo kubenga waba wandambagije nareme isoko ry'agashyushya twakubitana washokoje umusatsi utanoze neza nkahita nkubenga nabona ku ishati hari wakantu kakunzwe kandi murazi y'umuntu yambaye umwenda haza w'icyunzwe byanga byakunda njye aba Diamond bari bandimo barabo kumva ko uwo musore atari uwanjye Yesu ashimwe njye mureba imbere yanyu amazina ni Mukamurenzi Leoncia ndabashuhuje mwami imana bishimire igitondo cyiza rero ngira umugisha igitondo nk'iki cyo kongera kuganira namwe tuvuga ku by'ubwami bw'imana nagira ngo rero mbanze nsenge nimara gusenga mvuge ku ijambo ryanye n'ibihe muranzi cyane ndi umubyeyi uzwi ku izina rya mama Grace ntuye hano ku gisozi korera umurimo kakiru nabibabwiye mureke tubanze dusenge ni tumara gusenga twumve icyo umwuka abwira amatorero muri iyi minsi tuganire kuri byinshi nongere mbakumbuze ku buhamya murakoze Uwiteka niryo zina ryawe gitondo nk'iki turagushimye cyane mwigisha w'ijambo yigishije neza aravuga ngo mu bicuku bya ninjoro tuba tumeze nk'imiba yegetswe aka kanya rero Kristo nongeye kurarika mwuka wera mwuka wera agende ku bantu bawe mwuka wera agende ku baciye bugufi n'abari hejuru mwuka wera agende ku basenga ndetse n'ababyitirira abahindure iki gitondo nzamwe mu ngobyi y'amasengesho abari mu bihugu bitandukanye ndakwinginze Kristo mumpuhe n'ubugwaneza ugira ururukire kongera kuduha imbaraga uturinde byaduconcomera tugatuma bigatuma tutagenda uko ushaka ahubwo uduhagarike ku munara wawe nk'umwe washyizeho abaguki umwanditsi w'ijambo muri Ezekiyeli yaravuze ngo iyo abantu batuye babejejwe rwose natwe turashaka kugutunganira twamara kugutunganira ukadukoresha iby'ubutwari turi imbere yawe rero Kristo turongeye tuje kuganira n'ubwoko bwawe ngaho nubumvishe numanura imbaraga z'umuriro numanura ingabo nini nto ku buzima bwabo nubagure kukuri byose tuzi ko ushobora byose nta kikunanira neza yawe no gukora kwa bari tuyobora tukubere mikoro wikorere urakarama kukuri byose dusabye bicyo ukora ibirenze ni mu izina ryawe ryera Yesu amen uyu munsi rero naje kongera kuganira namwe ku buhamya kera nkivuka niho ndi buhere namenye amakuru ndi igitamba mbuga mbwirwa ko navukiye amezi 7 papa nkura muri kuveze ajya kumbatirisha mvuka hitwa ku Kamonyi navukiye ku muganga bita Ruberti ubwo mvuka kwa Kanyarubira Karori data numwana wa mbere wa nyogokuru kuko sogokuru yari afite abagore benshi data nanjye mbyara ndi imfura maze kuvuka mvuka igihe kitageze banjyana kumbatirisha bankuye muri kuveze ntangira ubuzima nyine bwo kwitwa umwana mu rugo umwaka wa mbere na wizanu yitwa Inyamiyaga nagarukiye mu wa munani n'izu wa munani ku kigo cy'Iruyumba njya nkunda kubwira abantu kubya karande kuko data wa twese yambwiye ngo nimbwira abantu basenye karande karande nizo zituma umuntu
ahaguruka ashaka gushakana Imana umwete ariko ntabigereho uko abishaka. Niyo mpamvu Imana yantegetse kujya nzenguruka ambwira abantu ku bya karande. Benshi mujya mubona abantu bagurukana ubushake n'imbaraga byo gusenga ariko yageramo hagati bikanga. Nta kindi kibitera ni karande. Ukabona umuntu yari umuhanuzi agiye gucisha imyuka mibi kugira ngo abone abayoboke ni karande, arashaka ubutunzi butavuye ku Mana. Iyo wamaze gutera intambwe ugiye gukizwa, hari imbaraga z'igisekuru ziguhagurukira. Ariyo mpamvu ndi buvuguruze ikintu bigishije cyagiye mu mitwe y'abantu. Tumenyereye kuvuga ngo yabatijwe amazi menshi babaye icyaremwe gishya. Icyo ni ukuri, ndahamanya n'ukuri kw'ijambo. Ariko ibyo bavuga ngo ibya kera biba bishize, ahubwo biba bitangiye. Iyo utari umunyamasengesho ushyizemo imbaraga, karande z'igisekuru ziha guruka ubwo ngubwo, nibwo uzabona umuntu abatiranwa mu mazi menshi n'abantu 30 cyangwa 20 bakazahaguruka basigaye ari 5. Imana arambwiye ngo mwize ukuri abantu babwire ku kintu cya karande. Ubwo ngiye maze kumenya ubwenge, wumva ibyanjye, wumva n'iby'iwanyu. Iwacu bakoraga ikintu cyitwa kubandwa. Ku mpeshyi nk'iyo twacaga ku masaka turi abana, ntabwo umuntu yari yemerewe gufata nk'ihundo ry'isaka ngo arihekenye. Kuko iyo wabaga urihekenye wabaga uganuye abadayimoni bataraganura. Ubwo rero maze kumenya ubwenge ngeze mu wa gatandatu n'uwa karindwi, najyaga negera sogokuru. Njye mu gukura kwanjye ngeze mwaka wa karindwi nasanze sogokuru afite irangamuntu ebyiri. Ntabwo ibyo nabitinzeho cyane, kuko yambwiye impamvu yafataga iy'ubuhutu kugira ngo bamuhe ubukingi, agafata iy'uburesikape kugira ngo bamuhe amashyo. Byarangiye rero sogokuru nkuze mwiyegereza kugira ngo menye amateka. Nza kumubaza muri abo bagore 30, nawe uri umwana w'umuntu wagira amatsiko. Mubaza ukuntu yateraga inda, ukuntu yabyaraga. Arambwira ngo iyo yasindaga akarambarara ku musozi, mudamu wafataga inorye ry'agahera niwe mugore yarazaga. Uwo munsi yateraga inda bugacya akayitera ahandi, yashoboraga kwita izina agasanga abana baritiranwa. Ibyo ni ibintu nasanze mu muryango wanjye mvukira iyumba hari inyamiyaga. Rero nkuze ngenda njya gusengera mu Gaturika, kuko papa na mama bari basezeranye mu Gaturika. Papa yatunze umudamu umwe yatubyaye turi abana 13. Ni njye w'imfura wacu, murumva kugira amatsiko byari ngombwa. Igihe cyageraga rero cy'impeshyi cy'imandwa mvuge kuri karande, ugasanga batubwiye ngo uyu munsi turi buze kujya gukora ibirori byo guterekera. Sogokuru ku bamuzi babagaga nk'inkeshatu cyangwa enye, bamara kuzibaga bakatwicaza nka kumwe muzi umunsi mukuru iyo wabaye abantu bicara barimo gusangira. Twamara kwicara, twamara kurya, mu bigereranye nk'ubukwe cyangwa umubatizo wagutse, twamara kurya, twamara kunywa, bagahita batunyanyagizamo amata byabaga biteguye, umutsima w'amasaka, noneho nyuma hakaza kuba umubatizo wo mu mandwa. Niba utarabukorewe ntuze gutera ibyo mvuga, kuko n'abatawukoreye icyo gisekuru kirabakurikirana. Ndabikubwira ariko nkuzaniye n'umuti wo kujya wiyiririza ubusa muri Luka 18, ugafata amasengesho byibura mu kwezi kabiri, ku buryo ufata amasengesho y'amezi 12. Ibi bintu Imana imbwira kubivuga yagira ngo mbwira abantu bagira umwete wo gusenya karande. Karande nizo zikubuza kuba icyuri cyo neza. Mwanditsi w'ijambo mu byahishuwe 3:15 yaravuze ngo ntushyushye, Imana izi imirimo yawe, ntunakonje, turi n'akazi yaze, Imana igiye kuruka bene abo. Hari igihe waba ukerejwe na karande z'igisekuru cyangwa ukaba urwaye uburwayi bwaguheranye ari ukubera karande. Nkuko nanjye nari ngiye kwicwa na sida, Imana ikankiza. Nje kugutangariza ko niba ushaka Imana, mwanditsi w'ijambo Pawulo yaravuze ngo bashakana umwete nibo bazambona. Aravuga ngo kubwo kuronka Kristo byari inyungu yabifashe nk'igihombo. Aravuga ngo ushaka gukurikira Yesu niyiyange. Nawe rero shuti yanjye, niwiyange aho uri hose, mu nce z'igihugu, South Africa, Afurika y'Epfo, Iburayi, Australia, shuti zanjye ziriho ndabashuhuje, ariko mumfasha gukwirakwiza iki kibwirizo, kuko karande zitsikamiye abantu. Umuntu aragera ubwo ageze igihe cyo kuzura imbaraga z'ubuhanuzi akagwa agushijwe na karande, aravuka afite umubiri yarazenzegeye zimwonka amaraso, Imana yamuteraho inyama, ugasangaho kugira ngo avuge Imana atangiye kwihimbaza. Uyu ni umwuka wa karande, ntumurenganye. Ugasanga Imana igize neza imuhaye ibyo
kurya kwambara aho kugira ngo arebe imana kihimbaza n'umurenganyizi ni karande z'igisekuru karande zigira umwuka uvuga ngo uzapfa utyo uzawusengera iminsi ibiri ubuciye munsi y'umuntu hasi no hejuru niyo makuru namenye mu myaka maze nkijijwe nahamagariwe muri Methodiste mu ndi umukristo wo muri ADPR maze imyaka 18 nkijijwe hari byinshi mbonye kuri uyu mugabo Yesu iyo mwishingikirije uba amahoro masa sobukuye iwacu rero twagiraga icyo giterane buri mwana bakamuha umubyeyi uri bumubyare nk'uko iyo batirishije umwana ujyana umwana ngo ajye kubyarwa muri batisimu wamara kubyarwa iyo bo hejuru babaga babaye bake kuko bagendaga batumira abantu b'inkora mutima ubaze umuntu mukuru w'iwanyu wenda ni wanyu ibyo byarahabaye cyangwa niba utarabisanze warasanze barinjiye mu gaturika uwo mwuka wigeze uhagera kuko Imana yambwiye ngo nk'uko abantu bafata mituwere nk'uko ubu turimo gusansibirizwa buri kimwe cyose dufata irangamuntu ni umwuka wa karande ugenda ku Banyarwanda hariho karande zituma abantu bakenyuka ariko hariho n'umwuka wa karande utuma abantu badakenyuka uraho ngaho urashaje bonye nta bizira bikugezeho ntabwo ari uko karande zitakuriho kuko Imana yambwiye ngo nisanga umunyarwanda ku kibuga cy'indege yarabyaranye n'umunyamahanga uwo mwana akaba ari umunyamahanga nkamubonaho karande nzabimubwire nahakana karande azahakane ko ari umunyarwanda nshuti y'umusaraba n'usenge ukima kubatizwa amazi menshi nufata umunsi umwe w'inginga Imana iguha imbaraga nimara kuguha imbaraga ukuze mwuka uvuga ngo uzapfa utyo numara gukuzaho uwo mwuka uvuga ngo uzapfa utyo ufata igihe w'ingingira umurimo uwo murimo nubwo utaba urimo duwe nakubwira umuhamagaro wawe niyo waba uri umusinzi niyo waba utarafata italanto yawe ngo uyifate nakubwira umuhamagaro wawe buri umwe wese agira umuhamagaro nanjye nyirindaya ntago nari nzi ko naba umuvugabutumwa ariko nshimye Yesu ugejeje ahangaha ubwo rero twamaraga kubandwa uwabaga yagize umwaku bakamuha umubyeyi wapfuye kuko n'abantu bapfuye babanzaga kubaha abana uwo muntu wapfuye niba yarapfuye ari umukobwa cyangwa ari umubyeyi atarabyaye wa mwuka w'igisekuru wahita gukugeraho wazashaka ntubyare ukayoberwa impamvu naho ni karande mbere yuko ushaka umunyamasengesho ugusengera bamwe barimo gupfunyika bakabangwa Imana bakoresheje ibitangaza ngo ugiye kubyara nufata ibihe byo gusenga ubundi kugira ngo umenye umuntu wavangiwe uzamubwirwa nuko akwatse amafaranga nakubwire gahunda yo gusenga ariko nakwibutsa gusenga nuterekwa nawe uzakaba kabe abantu barashize bavangirwa ubu hari imbaraga barimo gucisha bazikoza ku bantu bagahita babatongera imyuka bacishije mube maso kuko Imana yambwiye ngo ntangarize abantu ko kuvangirwa byongeye bigasukwa mu gihugu Mana yo mu gihugu cyo mu ijuru ibaye imbaraga ubwo rero twamaraga kubandwa ukajya ugenda ufite umudayimoni runaka wakwimitsweho ku buryo buri abantu banywa inzoga hari igihe ajyanywa mukabona umuntu anywa inzoga zirenze ukwari ntabwo ari we ahubwo ni karande z'igisekuru ziba zirimo kunywa impamvu mbikubwira nanjye na byari bindiho iyo wajyaga kungurira inzoga wanguriraga nk'amakesi abiri simpage naho n'abadayimoni baba barimo kunywa mu bana banjye hari umwana umwe wigeze yandura umwuka wo kunywa inzoga ntabwo ndi bumubabwira izina ariko iyo yanywaga umudayimoni wa mama yamwicaragaho akajya muyoboza igitugu uzabibona abasinzi benshi hari n'igihe bayoberwaho bataha nshuti z'umusaraba barokore bene data namaze kumenya ko iyi naji yaje mu mwuka w'inzoga mureke kunywa inzoga niba mushaka gutunganira Imana mugende nk'umwuka w'Imana wahamagaraga abantu kuva kera Imana ije guhemba ije no guhana ndatangariza abantu ko basobanukirwa abahanuzi n'abanyakuri abantu bamaze kwitandukanyuza babwirwa nuko ku mutwe bafite inyogosho isanzwe izi nyogosho z'ubustari Imana yambwiye ngo nintangariza abantu ko abantu bari ku Mana bakaba no ku bustari mureke kuvanga iby'Imana n'iby'abantu ariko ni mukiranukira Imana izabahisha Imana ije guhemba no guhana ubwo rero icyo cyo kubandwa maze kugera mu mwaka wa 8 naje kujya nanjye mbisobanukirwa tukajya tubijyamo ariko nza gutera ina mu batizo ku kiliziya cya Nyamiyaga murahabona hari kuri santarari maze kuhagera nsaba kugira ngo nzabe umubikira papa arabyanga kuko nari imfura ye bitangira rero njya ngenda nsobanukirwa rimwe hari umugabo watwigishaga iyobokamana Imana imuye kuruhukira mu mahoro
aratwigisha aratubwira ngo abantu iwabo babandwa kuko iyo zamandwa yazabaga ziri bubi wacu habaga amarange twasigaga ku mazu cyangwa ku rugo uhaciye akamenya icyabaye nizo nk'ababaze aravuga ngo abantu bakibandwa ntibemerewe kujya mu bantu bazigiriyo bubikira amaze kujya ku ruhande rw'abiga bahamagara papa nawe baramuhaza aravanga umwana we imfura ntago yakwigira ububikira ariko ubwo icyo gisobanukirwa mba ndakijyanye ngeze mu rugo iwacu baza kuzana ibintu byo gusubizwaho gusubizwaho ni ugukomeza mu mandwa ku batabizi cyari igihe cyo gukomezwa ukagirana igihango ntakuka n'imandwa hari igihe ababyeyi baba barabigukoresheje utabizi numenye ko buri munyarwanda wese bimugendaho Imana arambwiye ngo nzabwira abari mu Rwanda no mu mahanga mbabwire mufate ibihe musenye karande nababwiye ko kuzisenya ufata amasengesho amezi 12 ukiyiriza intangira y'ukwezi n'impera wasenga ku wa mbere no ku wa gatanu kuko namenye ko n'ubundi hari abadayimoni batwinjirana bava mu gisekuru cyacu iyo amaze kubatizwa amazi menshi nkuko mu mujyaho tuba haba weekend no mu badayimoni bakora weekend yabo hari ibitero bikugabwaho ku wa mbere no ku wa kabiri niyo mpamvu uzabona umuntu bamubwiriza kuri menshi umwanditsi w'ijambo muri Timoteo 1:9 haravuga ngo bagira isoni nyabirinda batirimbisha kuba imisatsi hari abo tubibwira bakadutera amabuye kuko mpamagawe nitwa Mekaye nibumva icyo cyigisho byibura ngo basome ijambo Bibiliya bayifashe igice ijambo ry'Imana muri Yeremiya 9:24 haravuga ngo dore iminsi igiye kuza ni ku Uwiteka avuga ubwo nzahana bakebwe bose imitima yabo idakebwe ngo n'Egiputa n'Edomu nabimo wabo ngo nabogoshesha ingoyi z'umusatsi bose ngo kuko ayo mahanga yose atakebwe nk'ab'inzu ya Isiraheli gutegeka kwa 22:5 haravuga ngo umugore cyangwa umukobwa wubaha Imana ntakambara umwenda w'umugabo ngo kandi umugabo nawe ntakambara w'umugore ngo kuko ukora cyari ikizira Uwiteka Imana yawe yangurunuka Hosea 2:15 haravuga ngo nzabahora iminsi bamaze bose razibigirwa mana bya bari mibavu bambara impeta zo mu matwi bagakurikira abakunzi babo njye Uwiteka bakanyibagirwa Imana arambwiye ngo soreze mu byahishuwe 3:15 irambwira ngo izi mirimo yanyu zikushyushye zikudakonje zikurakaza uyaze irambwira ngo n'intangaze nk'igihe aramagara cyayo ubugingo azumva Imana irashaka agakiza kumwimerere mureke kwikorera ibihuru by'imisatsi mukuraho imisatsi mugira natirera y'umwimerere mukorera Imana kandi mwongera ibihe byo gusenga Umwami Imana azabashyiraho uburinzi yarambwiye ngo utari ubugingo ntazumva n'utabyumva umenye ko inkota y'Uwiteka igiye kuguconcomera ubwo rero nakuriye muri ubwo buzima birangira nkiri mutoya ntangira ndambagizwa murabyumva umwaka wa 7 n'uwa 8 nta nubwo nari mfite imisatsi ku mutwe bwa mbere ndambagizwa abasore bazaga kundambagiza kubera wa mwuka bantongereye kimwe ngo bari banyatureho kutazabyara kuko njyewe nari nabyawe n'umubyeyi utara n'umukobwa utarabyaye bambwiye amazina ye bambwiye ko bari barantongera umudayimoni utarabyaye umudayimoni ngo yitwaga Nyiramatama birangira Nyiramatama uwo ngo wanyicajemo ikintu cyo kubenga waba wandambagije narema isoko ry'agashyushya twakubitana washokoje umusatsi utanoze neza nkahita nkubenga nabona ku ishati hari wakantu kakunzwe kandi murazi y'umuntu yambaye umwenda haza w'icyunzwe byanga byakunda njye abadayimoni bari bandimo barabo kumva ko uwo musore atari uwanjye uwo nza kurambagizwa n'umusore witwa Mudasubira Mudasubira ari umupfumu ageze muri salo y'iwacu nsanga yaradefurije kuko yabaga mu mujyi muri iyo minsi ngo hari umuministri wari udefurije yiganaga ntabwo ndi bumuvuga izina ariko nawe aradefuriza akigera muri salomita mvuga ngo sinabona amavuta yo kujya nshyira mu musatsi wanjye ngo mbone nayo gushyira mu mutwe we ibyo biba impamvu mpita mubenga kandi se yari yamaze kwemerera papa inkwano barabanywanyi iyo munsi wo kubandwa wabaga papa yabagaga ihene bagasangira yari umupfumu umupfumurira birangira rero iwacu nyine nubwo bajyaga mu gaturika ariko bari bashyize ibyiringiro ku bagaturika rimwe mama ajya kundaguriza kwa nyirategura ingoma
kubavutse kubavuka ingoma ingoma ya Gitarama hepfo ya Gashyushya umupfumu witwaga Nyirategura mu gihe cyacu baramuzi Nyirategura abwira mama ngo namushakira inka n'inyana zazo amushyire zigera kuri eshanu namara kuyimuha mpe kubyara umupfumu aramubwira ngo nzabyara ariko ntabwo nzabyara abana barenze batatu nibakura shitana zabisubiza ariya ya mitongero nababwiraga itugendaho maze gukura nza kubyara abana batatu koko umwe Imana yaramujyanye niwe Yesu yamfatiyeho ariko binyura mu buryo bwa karanda rwara kanseri yo mu maraso ubu ngubu ngiye tuvugana uwo mwana niwe Yesu yamfatishije uramenye utaba ufite bene uwo mwana n'usenga ngo wegera Imana hakiri karukuzeho karande karande z'igisekuru zitazamutwara ubwo rero mama yagiye kuraguza nza kuza gushaka ngiye gusura umusore wari waransabye habaho gufatwa gukingiranwa ntabwo ubundi yatamfatana ari gusaka nari naranze gushaka kubera umudayimoni buri hari umudayimoni uraho ukongorera ngo gushaka umugabo ntibikigezweho ni karanda ziwanyu zishaka kupfa gutyo bigezweho kuba afite urugo rwubatswe na Kristo bafite amakuru umwanditsi w'ijambo muri iyi Bibliya yaravuze ngo urugo rwiza rutangwa n'Imana haravuga ngo ijuru ritoya n'urugo ntabwo abantu bose bashaka ngo babonabone ahubwo ukiri ku musozi wo gushaka n'ushaka n'Imana umwete n'ukuzeho karande by'ukuri Imana izakubakira urugo rw'umugisha mureka kubwira abantu ngo ingo ntago zigikomera ingo zirakomera iyo zubatswe na Kristo dufite abantu benshi twasengeye dufite ibihamya ubu bari mu rugo bashikamishije Imana w'umutima kandi bari amahoro masa ubwo rero nyuma yabwo gukomeza ku iby'ikibi kirakirarorereye nje gushaka ngeze mu rugo rwanjye mbyara umwana wanjye w'imfura afite imyaka 28 ndashima Yesu ubu ni umugabo arubatse birangije rero nza gushaka ngeze mu rugo rwanjye kubera za karande mugabo yanjye yaje kugira ikibazo muri biriya bihe by'intambara ntiyihishana na bene wabo ndi umukazana wo kwa Filimoni abiyingoma imagu bigira ikibazo bararwana barwanye baramufunga bamufunze nza kuza muri Kigali ngeze muri Kigali nkajya numva amajwi ansunika ngo jya mu busambanyi bivuze ngo arizo karande zatumye ngira n'ikibazo cyo kuryamana n'umuntu mbyara abana batandukanye muri ubwo buryo ni umwuka wa karande ubugenda ku muntu uvuga ngo ntuzaremye ubwo rero ageze muri Kigali mbabwira ibintu karande zaje kunkoresha naje kugera muri Kigali bitewe n'uko bene wacu bahungutse nitwabana neza nari narasigaye narazunguye iwacu kuko ibyo byamaze kuba umutware wanjye apfuye mita ngenda njya kwicara iwa afunzwe njya kwicara iwacu maze kwicara iwacu nzungura ibyaho data yitwa Itimana Yozefu kubatamuzi yigeze asindagira yumva aka kantu kajya kanshimisha njya kabwira abantu abaza pasteri ngo ubukene busabute pasteri karamaga wigishagira yumva aravuga ngo pasteri ngo hagarika nawe urabyumva gitifashe mu iteraniro uyu munsi agasaba ijambo bahita bari muha kuko aba responsable bakiriya gihe bari bameze nk'abagitifu ndababwiza ukuri ko nize kugera mu wa munani papa ashatse yishyura atishyura kuko twarihaga igiceri cy'ijana ariko iyo bajyaga kwirukana abandi bana baravugaga ngo uwo niwe responsable ntibankoreho papa rimwe arasinda aragenda aravuga ngo pasteri namuha icyigisho cy'uko ubukene busa mu buhamya natanga nashonje ngeze mu gakiza ntabwo ari byo bababwira ngo ni muzi Imana baremaza amata Imana ikuramiza amata yako kanya ariko iyo umaze gukura nk'uko umwana atavuka ngo agume ku bintu bikomeye ataguma kuri bibero ajya kubyoroheje akajya kubikomeye iyo umaze gukora ku Mana Imana iguha iguha ishuri ndashima Yesu ko ndimo kurisohokamo data wa twese yarambwiye ngo mbwize abantu ukuri nawe ubwo azajya aherekeza ibyo mbabwiye nta muntu Imana yagira icyihita abanje kumwigisha reka mbahe urugero nakoze uburaya bigeze ubwo nkwera 1900 umunsi umwe 300 nari nayahawe na Padiri Seth Famille
300 nahawe na karere ka Gasabo kakiri mvuga mfite ibihamya 300 nahawe na karere ka Nyarugenge nasharaye umwana wanjye afite ikibyimba munda baje kumubaga mukuramo ikibyimba kibira 600,800 bama amafaranga bavuga ngo bafashe umuzungu wamuvuzaga nivurizaga hari ya CHK ibyo mvuga mbihagazeho anamaze rero kugera muri icyo gihe ntangira kumva najya nshaka abagabo kubera ko nari ngeze mu buzima bw'ikigali ntafite umuntu nturi kibazo mbonye ngiye gushwana n'imiryango nsa muri Kigali ngeze muri Kigali abadayimoni bakajya bansunika ngo ngiye kuryamana nkumva najya guca amafaranga nk'izindi ndaya urimo kubona indaya iri ku muhanda ukayicira urubanza hoya wicira urubanza ahubwo ingengera Imana mu mutima ndashima Yesu ko abanyamasengesho bakiragiye bagiraga igihe cyo kwingingira abandi ntabwo imitima y'inzangano yari yarabinjiranye nk'iyi minsi abantu barimo gukurura bishyira Imana yambwiye ngo mbatangarize ko ibyo mukurura mwishyira mutarwaza bene so mu butayu Imana igiye kubyisubiza kata nko guhumbya abenshi bagiye kujya mu ntara irimo kumbwira ngo abantu mutakoze mu bihe byaguma mu rugo abantu mutafashe ibihe byo kwiriza mu bihe byaguma mu rugo mwongera mwinginga Imana mugirana ibihe nabyo ibagarukeho nkuko Ezekiya yinginze ikamwingira iminsi nkuko ababyeyi bingingiye Tabita ikamwongerera iminsi nkuko abantu bingingiye umwana wa Yayiro ikamwongerera iminsi ubwo rero amaze kugera muri Kigali naje gukora umwuga w'uburaya mu gushaka kwanjye nabibabwiye zakarande zarankurikiranye zinsenyera urugo imburagihe urumva gutana n'umugabo mudatonganye byarangiye rero nje muri Kigali ngeze muri Kigali numva igihe kirageze cyo kwicuruza kandi imbere nkiri inkumi hari umuntu washatse kundangira umushoferi Kigali numvaga naba muri Kigali narinzi ko Kigali bama inzara twari dufite masenge wabaga i Kigali akajya dutera ubwo bakatubwira ngo uyu mugabo w'i Kigali yarakaye ngo agukubita imbabura mu mutwe dukura twumva tudashaka gushaka muri Kigali birangira rero nyuma nje kubera ko nabanaga ngiye kugirana ikibazo n'imiryango naho ni Yesu wagira ngo amere agakiza muri Kigali maze kugera muri Kigali sidana babwiye Imana yanyijije naje kujya gusura umugabo ngezeyo anyereka ikarita y'ubuzima murabyumva ibyo bintu byabagaho gusa naramubabariye anyanduza sida turyamana nzi ko ari umuntu turyamanye nari nzi ko ningera muri Kigali nzakoresha prudence nari nzi ko ninkora uburara nzajya ngira ubwenge sinandure kuko navuye mu cyaro hari abantu bo mu miryango yanjye babiri bishwe na sida umwe yari masenge undi ari mama wacu ndavuga ngo ntabwo sida izamfasha narayimenye sida nizamfata narayimenye mageze baba daimoni bo gukenyuka batuma sida imfasha andibuka ko nagize isoni zo kumwishyuza kuko murabona mu gihe cyacu twagiraga umuco wo kutishyuza ndetse niyo waryamanaga n'umugabo wundi waciye iwawe inyuma wumvaga wataye umuco wumvaga kukenye wa mugabo mu bana birangira ndyamanye na wanyanduza sida amaze kunyanduza njya kumurega birangira bigaragara ko umuntu wanduje undi adahanwa ariko ndashima Yesu wanyijije hari abantu barindwi maze gusengera bakize iryo nishimwe mu mutima wanjye Imana ijya kundamutsa mata yampaye uwo muzungu kazi yitwa Juri ahantu umunyayi niyoruke akajya nyishyurira inzakangurira amata ku bantu twaturanye mu kanserege barabizi nkaba mu nzi ihenze nziza hankura mu kajagari ka kaninja nakoragamo ibibi sakarande zashyizemo umwuka wo kujya nsambana nkambura abagabo ku ijoro nashoboraga kuryamana n'abagabo bageze kuri 40 wateraho komanteri yamanuka akajya hariya mu Kiyovu akareba umwarabu nigeze mbiwe witwa Hamida arazwi yigeze ahagarara ku muryango ndimo ninjiza abagabo ndibuka akajya babaza ngo hatangirwa mituwere aha ni kwa nyiranuma batanga imiti akabaza umwana w'umusore kuko sinaryamanaga n'abagabo bakuze nari nzi ko umugabo urengeje 35 afite rusoka na rubaga impande numvaga nzi ko nzandura sida imwe gusa birangira uwo musigabo Hamidi yakundaga akagwa cyane arasinda akajya abaza buri muntu atariko aha ngahatangirwa mituwere ahatangirwa amarangamuntu birangira ajya abaza nk'umuntu akamubwira ati mvuye Kicukiro undi akamubaza tuvuye ati mvuye Kimironko undi akamubaza tuvuye ati mvuye mu Gashekero
ni ukuvuga abagabo bazaga bankurikiranye ari benshi cyane bagatera umurongo inyuma y'inzu ariko nyitangira ubusambanyi rimwe nigeze niha abagabo njya kwa muganga bivuze ngo ibyo bintu nabyo mu ndazi kirinda ya noya zirabikora ndashima Yesu wankwe muri ubu bubata njyewe numvaga nasambanye nabaho kuko nari mvuye mu cyaraho twahingaga dufite ibiryo kumva abana banjye batakura abo ni ba dayimoni ba karande impamvu nasoni zo kubivuga mfite ahari wenda uri ku muhanda wumva ubusambanyi ari igishoro oya garukira aho mwene data hari umwami Imana uruhura hari umwami Imana ugera imbere ukikubita imbere ugakizwa neza ugatanga ubuhamya uko buri ugaterana naho wahura n'ishuri ry'Imana namenye ko baba twigisha mu rusengero ari abarimu abadayimoni b'igisekuru barabakoresha wageramo bakakurwanya ntabwo ari itorero rikurwanya nta nubwo ari n'umuyobozi ukwanga ahubwo ni za karande zagiye kumukoreramo kugira ngo uzarimbuke n'urwana ujya imbere umuririmbyi yuzuye umwuka aririmba ikorasi iramfasha haravuga ngo komeza imbere hariyo amasezerano ndashima Yesu wanyiyeretse nyibatizwa mu mazi menshi amijwi ngendana naryo ubuhanuzi nababwiye iyo nkurebye unciye imbere mpita nkurura amakuru yawe nkamenya icyo wari kuba cyo nkamenya icyo uri cyo uyu munsi kabone niyo ari amafaranga ufite nakubwira yariyo nabisenge mbihagazemo hari abantu benshi tumaze kumenyana shobora gukandagira iwabo hari urupfu rugahita rusohoka ubwo ni umutwara Imana igushyiraho nyuma y'uko umaze gutandukana na karande Imana igushyiraho ikintu cyo kwemerwa Imana igushyiraho ikintu cyo gukurikiranwa Imana igushyiraho ibintu byo gukora ibitangaza mu minsi ishize guma mu rugo itaraza abo twahuriye se ashka nsura abarwayi barabizi iyo naturaga ngo umuntu arakize yahita agakira kandi n'ubu muri guma mu rugo abo tujya tubonana muri iyi minsi barabizi shuje abantu bo mu karere ka Kirehe hariyo umupapa witwa pasiteri mu mudugudu wa Cyunuzi yarabinyemereye kujya muvuga yari yarabuze ibyara amaze imyaka myinshi cyane 24 Imana irambwira ngo atura umwana w'umuhungu Samweli mu nda ye yambwiye ko yari yarabibwiwe kera ntaravuka murumva ko Imana iteye ubwoba yamaye kubuhamya arabinyemereye kubivuga ambwira ko se yavunye itorero amaze kurivuna ajya muri ADPR ADPR iramugerageza kuko atabyaraga ajya mu rindi torero ariko ari bitorero ry'umwuka ritega ibitambaro hejo abundi duwe musengera arabyara umwana w'umuhungu pasiteri ndagushuje Yesu akomeza kuze Samweli uwo ni imfura yanjye agiye gutangira ishuri cyangwa yaranatangiye kuko ni mukuru arengeje imyaka 7 ndashima Yesu udushyiraho ibitangaza iyo unyemereye ukatura ukava mu bata bw'ubwibone ukava mu bata bw'icyaha ugatandukana nabyo Imana yururutsa gukora hari n'undi mu karere ka Kirehe nasengeye ku mupaka w'u Rwanda n'Ubugande bamuhaye asida arakira ntago ari ukwiyamamaza Imana iturimo nje kubatangariza ko Imana ifite byose mu kaboko kayo munyemerere mukorane na iby'ubutwari nshuti zanjye rero ubwo naje kuba indaya nyuma y'uko umugabo dutandukanye nyine bitewe n'uko afunzwe nje gutangariza abantu bakora ubusambanyi ni henshi nagiye mbibabwira mugire kumvira iyo uryamanye n'umugore karande z'iwabo zihita zikugendamo kuba muri iyi minsi ngo barakoresha udukingirizo niyo wakoresha 15 uhagurukana igisekuru cy'iwabo w'umugore uryamanye nawe niyo mpamvu abanyarwanda babivuze mu mugani bakavuga ngo y'abagabo babaye benshi barasaza ibyo nje kubikubwira nk'ukuri aya matangazo ndayatangariza abagabo b'ibigoryi nkunda kubivuga cyane niyo mpamvu banga kumva ko bakomeje gutunga ingo zabo bakajya mu bandi hari imyuka ukurayo na bibiliya irabivuga neza ko ari ibigoryi wamara kukurayo ukawujyana mu mugore wawe nibwo uzabona umugabo w'umusambanyi nyuma y'igihe n'umugore we zambaraga zimwinjirana kubera wa mwuka wamujemo nabatangariza kwegera Yesu rero abategeye amaboko abashyireho uburinzi abarindi inkota y'Uwiteka igiye kururutsa abarindi inzara igiye kuba ibi bintu babwira ntabwo ari ukubatera ubwoba birahari Imana ihagarane namwe kandi bahe imbaraga
kuko hari ibintu by'inyatsi Satani yasabye ku bantu. Nshuti zanjye rero byarangiye nje nkora uwo mwuga w'uburaya, niwo nakoresheje mba muri Kigali, hagira umurokoro uncaho, hari abo tujya dura bajya bambwira bati ijambo watubwiye wasinze wararikoze, ndababwira ngo ugiye nikigera nzaza nje. Ubu naje nje ndi muri Yesu, ndahatanira kugendana nawe, ndahatanira gukora iby'ubutwari muri we, ndahatanira gushimwa nawe. Abinginzi b'itorero mwongera ibihe, kuko Imana igiye guca mu itorero ikubite, Imana igiye kwimura yimike, Imana igiye gukenyuruza ikenyeze. Ndatangariza abantu ko bateshikara gusenya karande kugira ngo Imana ibemere ibemeze. Ubu tuvugana rero mba ku gisozi, nomero yanjye ni 0789 2 9 3 1. Nitwa Mukamurenzi Leonsia. Ibindi Yesu aduha umugisha.